Dore ngaha twahageze ngaha. Na. Ni ahangaha hari kutambuka. Oya, kamanze nawe. Oya, kuba nk'inkweto. Asohotse kuri agarangari bose. Mukomere ba nyakubahwa. Umugisha, iki kintu kivanye heza? Banyuze ku moto gushaka umuntu nk'abandi. Uru runtu rwambaye guca uruvanye hehe? Hano ni muri poubelle, se ngo uje kujugunya imyanda? Bataza kukubwira aze kudusura, ndiyo niba birakunda. Zimwe kuko narebye za, ariko si mabuja, turamutegurira iki? Oya, ntabwo yari yambwira umunsi azaza. Naza nzakubwira icyo tuzajya. Naringize ni uyu munsi, ariko nta kibazo. Oya, ntabwo ari uyu munsi. Ariko umuntu usa naho umukunda cyane. Sha, ndamukunda, ariko nanjye arankunda. Ingo yesu, none si uwo muntu atari kukwereka imiryango yabo koko, si bizagenda bite? Oya, ndakomeza muhatiza, rya araza kubyemera. Uza byemeye byaba ari byiza pe. None se ubundi ngiye nkagusiga? Mabuja, mwabana muri iyi nzu basi tubamo. N'iyi nzu namwizanira biki? Nyine mwabyumvikana, nyine ukamuzana mukaba muri iyi nzu. Ujya kuyibamo ntabwo byakunda, aho najya twajyana, si ngo? Nta kibazo, ikintu cyo ngukundira. Ntari ndaza kumubwira none. Uze kumubwira kandi nanjye umbwire. Ndakubwira ukuntu biragenda. Iyi nta kibazo. Mavu, nibagiwe kukubwira, ejo nagiye gufata ibyo kurya hahandi dufata ibyo kurya, baravuga ngo ntabwo wabishyuye, ngo barimo ibiceri. Hano haruguru kwa Karisa? Iyi ngo. Hariya ndaza. Yambwiye ngo nta biceri, ngo ibiceri bye nturabimuha. Namubwiye ngo ndaza kukubaza maze ubone kubimuha. Ibyo nta kibazo, ndaza kubimuha. Icyo sawa. Reka rero, reka njye kureba inkono nateretseho, ndaje ngaruke tuvugane. Nta kibazo. Dore ngaha twahageze ngaha. Na. Ni ahangaha hari kutambuka. Oya, kamanze nawe. Oya, kuba nk'inkweto. Asohotse kuri agarangari bose. Mukomere ba nyakubahwa. Umugisha, iki kintu kivanye heza? Banyuze ku moto gushaka umuntu nk'abandi. Uru runtu rwambaye guca uruvanye hehe? Hano ni muri poubelle, se ngo uje kujugunya imyanda? Si bose nawe ko atari kubana ko banga mu wacu ngo hari abana batatu. Iyo mvuye guhaha nyine musanga nyine aryamye araku. Ibi nibyo bijyuzanye none, nibyo bijya guhaha iyi ngagi, iyi Oya. ngagi. Na nahashe. Uyu mwanda niwo uzajya uvuye guhaha. Kabose. Ase bose ubu ko ni umwanda kuba turi umusore. We, banza ubyendeze, ibi nibyo bijya uvuye guhaha uyu mwanda niwo uvuye niwo. Okay, sawa, niwo ujya kuntekera njye tu nka bosi wawe ugiye kuntekera umwanda njye, niwo uvuye guhaha. Ariko bosi mwaze muri yanga. Ubuse ko kuba ameze gushaka wevuze ko we atari umuntu nk'abandi. Ahubwo se nihe hari umuntu ubu? Nihe hari umuntu wowe niho uri kubona ari umuntu? Reba uburyo gisa, reba uburyo cambaye, reba kino kintu, nawe mbwira ahantu ari umuntu. Bosi, ariko ihangane mushuti, ihangane. Bosi nuko mu Okay, sawa, ngaho uwo mwanda nawe usubizayo umujyana. Ndetse umuzaniye umwanda, ndakubwira ni njyewe n'umushyitsi, ufite umushyitsi, genda umaye no. Okay, sawa. Ariko ujya bosi, ujya utekera umushyitsi umwanda, iyi ni poubelle. Bosi. Iby'isi nizenguruka, kuba umaze guca uyu munsi, size ngiyi ashobora gukena, ariko nabikwifuriye. Kuba nameze gutya, niyo mpamvu mbere bari abakire, sibyo? Yego, gahunda ayo maganya. Ndakubaho bari abakire, uko ukize nk'ubu ngubu, uko ukize, nabo bari abakire. Nuko nyine abo haje kuba ikibazo nyine, ugasanga mu muryango batandukanye. Uyu nguyu niwe mukuru, sibyo? Abashiki be n'abakire ntabwo mbizi ngiye mu muryango. Ariko ubonye ko nawe ari umuntu. Rero umusirimu kuturusha, sibyo? Yari asirimuze kuturusha, n'u Rwanda nyine njye sirimutse kumurusha, sibyo? Okay, none uragiye ufashe ese ubundi uyu mwanda ubundi urohesha? Mubwire. Ni kwa Kigero? Bihe mubwire, bihe mubwire. Wowe wa mwanda we, wowe wa mwanda we. Ako boss, nawe witonde, hari umwanda. Uyu mwanda kutarimo kuvuga. Boss, nakuboko ntabwo ari umwanda. Ntukanyirukana. Ase ndi kukubaza niyo atari umwanda, niyo atari umwanda ahubwo. Hasi hari umwanda. Maco, kanigendera. Oya, kugenda. Urugo rwanjye rwigegera. Aho kugira ngo nkubuze akazi, kanigendere nisubire mu mihanda yanjye. Kashye mwene hari urugo rwigegera. Ah boss, ako boss. Urugo rw'ishyamba ni urwigegera. Boss wacu urihangana umushyiramo na pause. Okay, ujya no kuhangira iwacu, ujya ukuzana umwanda, ingegera, ikintu gisa nk'amabyi gitera aho ngaho, uragiye kuhangira iwacu. Ntabwo mukanze no sino. Ujya kuhangira iwacu. Ariko nyakubahwa, nawe urebye ubuzima mbayemo, nawe wenda usibye ko mwe mufite amafaranga, wenda wakimagina nawe ukabona ko byazakubaho wenda. Byashinzwe kwakira imbabare, nshinzwe kwakira ingegera, si imyanda ziturutse hirya no hino. Ahubwo nyivuga, ahubwo nyivuga yako yamviriye hano, yagiye wamusuje umukuye. Subiza uyu mwanda iyo uwukuye. Ariko boss wacu urihangana, nakoze ko nawe waciye mu buzima bukomeye rwo rukumbwira wenda kuba waragize bari kujya mu amazu no mu modoka, wenda ukagira ibintu byinshi, so abanyamahanga baga mu muhanda nk'abandi, siko wambwiye boss. Okay, urashaka ko ndusohokamo ukarubara? Oya, none se nawe n'ugwanje. None se nawe mu byago ntabwo nshaka umwanda, ni gute uzana pube gutumye ibiryo uzana uyu mwanda wowe? None se namvuye ko hasi biri muri aho. Gira ngo uhembe undi nibeshye. Nigendere kugira ngo Ahubwo wagiye kare, wagiye kare kandi sha ninajya subira murajyana. Bimurera mushuti yanjye, kaza mubwire ngo byize ukuri rwose, ntako naringize none ndajya kubona boss abineye ababyitumyemo. Nta kundi nyine, kagende wenda njye gushakisha. Aho kugira ngo njyewe nanjye nshire mu cyaro mirimbire mbere umuhiri itatu, umuhiri itandatu, ahubwo wagenda nyine. Ari kunera iseseme sha, ari kunera iseseme, ari kunera iseseme. Usa ari kunuka. Ari kunera iseseme ntabwo ahubwo si gitorobeye icyo kintu. Umva bihemu nabari bihemu, niba hajya bihemu ni ruriya. Umva nkubwire amacupa, umva nkubwire, ntukazongere guhaha igasopu. Uru ni urugo rwanjye, ni urugo rw'umugabo, ntabwo ari urugo rw'ugegera rw'ibisambo rutera aho ngaho. Urumva wajya kugaruka ingegera ntuzasubirana nayo. Ako boss, nawe kuko warushamo na pose koko bavuze ko ariyogera ko. Byashinzwe kwakira imbabare. Nasa koko boss warushamo nini, ko uzi ko ufite amafaranga, ufite amakampani hirya no hino, ntaje utakuze koko, ndakuzi uri umukire koko, yego nyitagaho nanjye nk'umwana wawe, kuko si kuriya nawe kumuzana ngo yatubane kuko ubuzima bw'umugabo. Okay, none ibyo ndaruhiye ngiye mbigabiza ingegera. Okay, wagize amahirwe ndakwakira, ugira amahirwe nawe uza nk'uko yaje nk'uriya mwanda, nk'uko wanyuje nawe uzana umwanda. Boss wo kumutima kuko ni umwana, ntabwo ari umwana. Umva rero, njyewe guhera uyu munsi ndakubwiye ngo nzongera kubona ingegera, umuhirimbiri, umwanda nk'uriya, ingagi nk'iriya mu rugo rwanjye, muzajyana.